Achari Siringira, no get the Achari Siringira, no get the nubwo bakihanagurizaho abavuye guhinga bakakiruhukiraho abana bakagiteraho baro uwagiteye ngo arongera agategeka ibihe imvura ikagwa iyo cumvishe haleluya ngo noneho iyo cumvishe imvura kigira amababi haleluya kibazo nukurandurwa naho kuba waratemwe amagambo yose bakuvuga imvura nigwa haleluya kera wakwiringiraga bari mu mahoro tugufite nitwifuza uri murengezi tugufite ahabandi batashoboye kwambuka ineza igatuma wambuka muranyumvise urugero buriya abahanga bavuga ko Doruk ntabwo yazuwe n'amarira y'abapfakazi ntabwo yazuwe n'amarira y'imfubyi muti kubera iki aba bapfakazi abagabo babo bapfuye bararize amarira ntiyazura abagabo babo izi mfubyi ababyeyi bamaze kugenda zararize ariko amarira ntiyazura ba nyina na base ariko imirimo myiza abapfakazi ngo barayizanye bayeretse umukozi w'ima umukozi w'imana ngo ndabizi ko iyo twakurikizirikana haleluya Yesu ashimwe. Haleluya. Reka mbasabe mwicarire. Nijijwe no kongera kugaruka hano. Ndashima Imana Data wa twese niyo yangize uyu nguyu ndiwe. Ndashimira umushumba. Nababwiye ko twarenze kuba inshuti ahubwo turi abavandimwe. Ndagira ngo mwebwe mubizi cyane igemeruka hano bamanuriye urugendo ariko niwe wabaye umuyoboro duheruka kurirana indege urumva ko twabaye abavandimwe kandi namwe mwamubibona mba numva rwose iyamamagaye ngo ndaza hano nza nk'umwana uje iwabo mu rugo amen ndashimira abakozi b'imana babanje ndashimira mwebwe mwese mwaje gusangira n'imana kuri aya meza hanyuma kubera umwanya uretse ko nta n'umwanya mutoya imbere y'imana hanyuma munyemerere muse mwiteraniro hari umuntu waba mbonyeho bwa mbere azamuri kiganza turebe nitwa Vestine Nyirapasika Vestine Nyirapasika ndi umugore ufite umugabo n'abana bane ndi umukristo mwitorero rya DPR hanyuma nkaba umuturage utuye mu mugi wa Kigali ubuse simbibwiye nejejwe rero no kuboneka mu iteraniro ry'abera niba hari ikintu kinezeza no kuboneka mu iteraniro ry'abera twagiye dutinda ahantu henshi hadakenewe ariko Imana ishimwe ko tusigaye dutinda aho dukenewe Imana ishimwe ngaho murambure bibiliya mu
murambure Bibiliya tuganire ku ijambo Imana ishize ku mutima turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 65 umurongo wa 23. Hanyuma turaza gusoma no mu gitabo cya mbere cya Samweli kugira ngo tubihuze igitabo cya kabiri cya Samweli. Turasoma igitabo cya kabiri cya Samweli igice cya mbere umurongo wa 17. Dusome mu izina rya Yesu tubanze mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya 65 umurongo wa 23. Aravuze ngo ntibazaruhira ubusa kandi ntibazabyara abana bo kubona amakuba, kuko bazaba ari urubyaro rw'abahawe umugisha n'Uwiteka, hamwe n'abazagira gutera. Dusubiremo twumve. Hari ijambo rivuze ngo ntibazaruhira ubusa kandi ntibazabyara abana bo kubona amakuba, kuko bazaba ari urubyaro rw'abahawe umugisha n'Uwiteka, hamwe n'abazabakomokaho. Amena. Igitabo cya kabiri cya Samweli igice cya mbere. Ni page 291, igice cya mbere, umurongo wa 17. Aravuze ngo nuko Dawidi aborogera Sawuli n'umuhungu we Yonatani uyu muborogo. Turekeraho cyangwa se dusubiremo kugira ngo mubyumve neza. Aravuze ngo nuko Dawidi aborogera Sawuli n'umuhungu we Yonatani uyu muborogo. Amen. Munyemereye twasoma n'ubundi mu gitabo cya mbere cya Samweli igitabo cya mbere cy'abami, cya kabiri cy'abami, sorry, igitabo cya kabiri cy'abami ibice 4 umurongo wa kabiri. Igitabo cya kabiri cy'abami ibice 4 umurongo wa kabiri. Haravuze ngo Elisa aramubaza ati, none se nkugirende, mbwira niba hari icyo ufite imuhira. Nawe ati, umuja wawe ntacyo mfite imuhira kiretse agaherezo kutuvuta. Gatatu, aramubwira ati, genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose. Aramubwira ati, genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose, ariko ntutire biki. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Aba bantu ko batashe, nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka tuganire ku ijambo rivuze ngo abantu bakorera Imana ntibazaruhira ubusa. Nushaka kugira gatoki guca. Abantu bakorera Imana ntibazaruhira ubusa. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Dufite ibihamya bifatika. Twabonye abantu bakorera abandi bikarangira babambuye. Twabonye abantu babwira abandi ngo ufite ikibazo kuri inyuma, wamuhamagara akakubwira ngo burya nabyemeye cya gihe, ariko ubu ntabwo bigishobotse kuko ni umuntu. Ariko umuhanuzi witwa Yesaya ni umuhanuzi mukuru mu bahanuzi dufite muri Bibiliya. Arahanuye mu bice 63:25-23. Aravuze ngo ntibazaruhira ubusa. Gira gatoki guke. Ntibazaruhira ubusa, ntibazabyara abana bo kubona amakuba. Ndashimira Imana ku ineza yayo itagarukira kuri twe gusa, ahubwo n'abadukomoka
bari hano mukomere imana mashi habwo ndaguhenda yendera gufashwa narimbuze ngo ndashimira imana yacu ineza yayo tigarukira kuri wowe gusa ahubwo nabagukoma bivuze ngo gukorera imana ni inyungu zacu zanone nejo hazaza ni igihe uriho ariko ni igihe utakiriho ni inyungu kuba gukoma kaho mwakire neza ijambo ry'imana washaka yasoza Yesaya aravuga ngo narabibonye ntabwo ari ukubibaririza ibihamya birahari abibwira bico gihe n'abiki gihe arababwira ngo ico namenye cyo abantu bakorera imana ntibazaruhira ubusa ntabwo bazabyara abana bakubona amakuba kuko ngo ari urubyaro umva rw'abahawe umugisha n'uwiteka hamwe n'abazaba ko bakaho komera imana mashi urugero rwa hafi umugabo witwa Obadiya aha twasomye mu gitabo cy'abami ni ukuvuga ngo Obadiya yagize umumaro mu gihe cye muti ryari byari byagenze ute reba hano nguhe inkuru uyu Obadiya ni igihe umwami aha yari ayoboye abisiraheli azana ibigirwamana mu isiraheli azana n'umugore witwa Ezebeli hanyuma abisiraheli bahura n'akaga kubera ko Ezebeli yari yasanye ibigirwamana abahanuzi barabahiga basenya igicaniro cy'Uwiteka hanyuma abahanuzi baratatana ariko witwa Obadiya ngo yari umugaragu ibwami aravuga ngo namaze kumenya ko abantu bakorera imana batazaruhira ubusa aravuga ngo muri iki gihe kigoye njyewe nkwiye guhagarara mu cyuho imana ikeneye abantu bahagarara mu cyuho kuko abayikorera batazaruhira nubwo turwaza nk'abandi birashoboka cyane ko wakodesha ariko nkuzaniye ubuhanuzi buvuze ngo umuntu ukorera imana ntabwo azaruhira ubusa iyi mana dukorera irazirikana imana ineza yayo iraranda bivuze neza ra cyamvuze ikinyaruhengeri ineza y'imana igira imizi twayiziro payizinansi igira imizi Obadiya aravuga ngo mu gihe cyanjye nkwiye guhagarara mu cyuho intambara ya Ahabu n'umugore wa Yezebeli nkwiye guhagarara aho imana yakagombye guhagarara nikumva mfashijwe nkwiye guhagarara aho imana yakagombye guhagarara aravuga ngo imana iri mu ijuru ariko mu isi ifite abakozi kandi mu bakozi bayo ndimo namaze kumenya ko abayikorera batazaruhira ubusa arangije arahaguruka ava ibwami ari umugaragu ndashimira imana ntabwo ikurebera mu kazi urimo nubwo kaba gasuzuguritse iha agaciro ikizagukoresha kandi iyi mana icyo nyikundira ntabwo yakubaza icyo udafite ibi ishaka ngo ibyo ufite ari byo ukuramo kuyubahisha muranyumvise cyangwa mwatashe hanyuma Obadiya kumana afi bwami araza ashakisha abahanuzi batatanye agira amahirwe babona abahanuzi 50 havuga ati Imana ishimwe ngo abashira mu buvumo bumwe afata abandi ashaka abandi ngo abona abandi 50 nabo bashira mu bundi buvumo Obadiya aravuga ngo ntabwo birekeya nkwiye gukomeza guhagararira Imana nkayirwanira ishaka ikibyimbye kikameneka ntabwo Imana ikeneye benshi ahubwo ikeneye abayemera bakayirwanira ishaka ubundi gakorana nawe Obadiya arangije
aragenda mu mushahara we abahanuzi bihebye bari mu buvumo bari kuba batubundi si turabaho dute Obadi aragenda mu mushahara we afata amafaranga afata ibyo kurya byiwe arateka aja guhaha yikorera ibiryo abahanuzi bihebye bagiye ko nababona ngo warahingutse n'ibiryo bahanuzi bati buryo Imana iracyafite abantu naringize ngo nkubwire ngo ukorera Imana nk'umuntu uzayikenera abantu ko batanyumvise korera Imana nk'umuntu uzayikenera Obadiya abahanuzi bihebye bagiye ko nababona ngo warinjiye ararimba bati ubwo umwami Yesu dukunda turi amahoro Obadiya ati ntabwo ari none gusa ndakomeje gukorera Imana ejo arongera bazanira ibyo kurya abahanuzi bararirimba ngo aba Yesu bishimira morali raza babona umwanya wo gusenga ngo buce Obadiya arongera azanira ibindi byo kurya Igihe kiragera ibyiwe mu rugo n'umushahara birashira aravuga ngo ariko kuko nziko ndi gukorera umugabo uzirikana Imana ishimwe manza umenye neza kuwo dukorera zirikana nubwo mushumba atakumenya uyu twicaye imbere arazirikana urashobora kuba uticara imbere ukiyicarira inyuma ariko Imana waje kureba iraziri muyikomera amashyi Obadi yaje kubaturanyi aragenda arikopesha akagenda ku mabotiki abati munkope mumu muceri batushaka umuceri ungana iki ati mifuka 20 batakakanya se ufite ikigo cy'imfubye Obadi agakoresha ikinyoma gitagatifu ati bene wacu bose w'umucyaro bari mu rugo abantu batashe Narimvuze ngo gakoresha ikinyoma kiremewe. Ngo iki? Mbabwire mwene wacu erutse kugikoresha uwitwa Samuel. Imana imutumye kuja kwimika Dawidi. Samuel yabwiye Imana ngo none Sahuli nabimenya ko akiri ku ngoma. Namenya ko ngiye kwimika undi mwami biragenda gute Imana iramubwira ngo hoya wewe ufata inyana noneho rero uwo muhura urabufashe nihembe n'amavuta wabihisha uwo muhura umubwire kugiye gutamba yaragiye gutamba cyangwa yaragiye kwimika mu mpangahe ku 10 babwira undi wa kabiri mubabwire sogokuruza wabizera witwa Aburahamu agiye gutamba Isaka yahagurutse azi neza ko ari Isaka agiye gutamba yari yavuganye n'Imana imbone nkubone Imana iramubwira ngo fata umwana wawe ukunda witwa Isaka uje kumuntambira ku musozi Moriya Aburahamu ahagurukana n'abagaragu ngo bakoze urugendo rw'iminsi itatu muje musoma bibiliya ni mu gitabo cy'itangiriro ibice 22 hanyuma bakoze urugendo rw'iminsi itatu Aburahamu ngo abone aho hantu ni kure kandi yibuka ko ari kumwe n'abagaragu yibuka ko ari kumwe n'abagaragu Aburahamu agira ubwenge aravuga ati kandi Imana imamagara nta bagaragu bari bahari Aba bagaragu nimbabwira iyo ngiye bashobora kunteranya n'Imana nimbabwira ko ngiye gutamba umwana wanjye Isaka baratangira kubara imyaka namaze ndi ngumba batangira kubara ukundu Sara yabyaye nta n'ibimenyetso aho guha agaciro Imana yakoze nta bimenyetso bo baraha agaciro imyaka twamaze Aburahamu ati have nkwereke ubundi ntukemere kugendana n'abagaragu kuko Imana yaguhamagaye Ijuru tujyamo ni umuntu ku giti cye umuntu uzi yajya kenshi abatahazi bibwira ko yayobye muranyumvise Aburahamu abwira abagaragu ati rero mube musigaye hano nge n'umuhungu wanjye tuje gusenga mubisome tuje gusenga hanyuma
turagaruka bari bagiye gusenga cyangwa yaragiye kumutamba I mumpaye angahe ku cumi ubwo si nka cumi na rimwe ku cumi mbabwira undi se mwene wacu Dawidi ageze mu Bafilisitiya bagiye kumwica yahindutse umusazi yari we oya yari we yaharasi inkonde urugi inkonda ziramanuka harangije Akisha ati niko konzi Dawidi yambara congo Dawidi ko muza ari intwari ibi bimwira n'inkonda biturutse Akisha ati sinabatumye abasazi nabatumye Dawidi ako kanya Akisha aravuga ati munkuri imbere ikigisazi Dawidi baramwirukanye aragiye aja mu buvumo bwitwa Adura niho yanditse Zaburi ya 23 ivuga ngo Telelai uwiteka niwe mungeri wanjye andyamisha arongera yandika Zaburi ivuga ngo ibyago n'amakuba ku mukiranutsi ni byinshi ariko uwiteka mukiza ubwo singwenga 15 ku 10 mukomera Imana amashi rero Obadiya akagenda akaja ku yindi botike cyangwa kurindi duka abati mu mpereza bibiriti 120 bati ngaho rero mbe Obadi mufite ubukwe bw'ibibiriti unati oya ahubwo mfite korari yaje kunsura mu rugo naho arabijanira abakozi b'Imana he mu buvumo abakozi b'Imana bakarya bagahorana urumuri uko bari Imana ikandika muri hano cyangwa mwataje uko bariye Imana ikandika ko rero wa muri kumwe mu kiganza umubwire ngo Imana nayo ifite agenda niba mwisi dufite agenda Imana dukorera nayo ifite agenda ikomera amashi wakorera abantu bakakwibagirwa wabagirira neza bakabona ko wasesaguye iyo uteye imbere abantu bararakara ariko abakorera Imana ntibazaruhira ubusa ntibazabyara abana bakubona amakuba mukomera Imana amashi Obadiya arikopesha kugira ngo abakozi b'Imana bagubwe neza reka mbabwire iyi Imana twicaye imbere ni inyamibare iyo uyikoreye neza irabibika murabyumvise aho rukomeye Imana ishira ya neza imbere ineza ikakubera ikiraro aho abandi batashoboye kwambuka ineza igatuma wambuka muranyumvise urugero buriya abahanga bavuga ko Doruka ntabwo yazuwe n'amarira y'abapfakazi ntabwo yazuwe n'amarira y'imfubyi muti kubera iki aba bapfakazi abagabo babo bapfuye bararize amarira ntiyazura abagabo babo izi mfubyi ababyeyi bamaze kugenda zararize ariko amarira ntiyazura ba nyina na base ariko imirimo myiza abapfakazi ngo barayizanye bayeretse umukozi w'ima umukozi w'ima aravuga ngo ndabizi kiyo twakurikizirikana mwaguruke mutera haleluya kundaga kubwira abantu ntibirayi nariye iwanjye ntaho byanditse ibirayi nariye iwanjye ntaho byanditse ni forme ngurira abana banjye ntaho zanditse imyenda nambara ntaho yanditse ariko umwenda nambitse umukene Imana yagize gute ni forme naguriye umwana w'imfubyi Imana yagize gute mirimo yabera izibukwa mbere Imana izibukwa Urya imirimo dukora irandikwa mbere Imana burya tuzibukwa imirimo yabera abacuranzi banza batashe Thank you.
mama Uya wakene wagahuriye biranditse Mfubyi wafashije ziranditse Abawambitse neza baranditse Mbere imana burya tuzibukwa Amasharihe amasharihe Ibyayi wisengereye ntaho byanditse ariko ibyo wasengereye umushonje bigize bite inyama wariye wawe ntaho zanditse ariko inusu waguriye umushonje igize gute abo wagaburiye biranditse abo wambitse neza biranditse mbere imana burya tuzibukwa Mumwikiririze ongera uyitere bakwikiririze Tela asefoneka Mani mbwiye ko igukuyeho umutwaro umaranye imyaka hafi 27 Bonye marayikaza aguteruraho umutwaro Mani irambwiye ngo umurimo wose ukora na wa wundi wita muto Imani uha agaciro bite kugutabara Amazi waguze aranditse itike watanze iranditse Masaharagiye Mami Umubabaro nuwigiye gito Ijoro naryo niryigiye gito Dirira kenshi muri isi ndimo Ariko nuko ntarabona Yesu Imana izanye icomoro kiruta igikomere umaranye iminsi Mani gukuye mu guhumba nawe ugiye gusarura Obadi yakomeza kugaburira abantu b'Imana. Uko bariye umuceri Imana ikandika. Barya ibirayi Imana ikandika. Barya dodo Imana ikandika. Igihe kiragera Obadiya arapfa. Ariko nubwo apfuye yakoreye idapfa. Dafashijwe. Dafashijwe. Nubwo Obadiya apfuye yakoreye Imana idapfa. Obadiya baramushingura bashobora kuba baramujanye Nyamirambo cyangwa ikanombe ariko nubwo bamujani rusororo iyo yakoreye ntijanwe rusororo ni Imana idakorerwa ikiriyo ni Imana itikorerwa muri serike ni Imana izirikana Jewe mbwira abantu nti nzayikorera ikibyimbye kimeneke ntabwo izigera ibura abakozi nzahagarara mu cuho bavuga batavuga nzayikorera ntizicuza kuba yarangiza uyu nguyu ndiwe ibyo ndimo ndabizi uwo nkorera ndamuzi ni Imana igukiza agasuzuguro abagusuzuguye muturanye ni Imana igukuraho karande kandi abandi zarabahitanye ni Imana inyuranya amaboko aho bari kuvugiriza induru ukavugiriza imundo muyikomera amashiyo kabya Obadiya barashingura ariko nubwo bashinguye imirimo isigaye iri kuvuga ikumva mfashijwe nubwo bamanuye serike ariko imirimo isigaye iri kuvuga
Umukadi yaba arashingura umugore wataha ari kurira ariko Imana yaranditse. Hashize iminsi mike umugore agiye ko nabona umwishuza araza araje ati mada byago wagize narabimenye ariko burya rero ngakagakaye iyi sinyura yizi ngo rati ndi kubona yari ya sheri ubwo rero aya madeni yose umugore ati imiceri 800 ibibiriti 98 aya masukari umwishuza ati ngewe ibi bintu ni hano yabisanaga ntumbaza ibindi madawe kwijijisha umugore nubwo ntari impari ariko umugore wari umaze kubura umugabo ashobora kuba yaravuze ati ndagakubita Imana ishoka ndagatwika bibiliya y'Imana n'amafaranga yo gushingura n'abitorero bayateranije umwijoza ati ibyo ntabwo bindeba uranyishura cyangwa nturanyishura umugore ati wangirira imbabazi kuzi ku mugabo aryamye mwirimbi ko byarangiye umwishoza ati okay nzi ko afite abana babiri abahanga bavuga ko Obadiya yaragiraga abana babiri umwishoza aramubwira ngo ngiye gutwara ababana baje kuba imbata imbata ni ugukora utazi igihe uzarangiriza kandi nta n'igihembo bashizeho umugore atuvuze ngo iki umwishoza ati kinyarwanda nkoreshe ntabwo ucumvishe mbivuge mu gifaransa umwishoza ati mbivuge no mu cyongereza umugore ati mbabari uvuge mu kinyarwanda umwishoza ati mvuze ko abana ndabatwara bakaja kuba imbata umugore ati kwa jina na Yesu katika ndamenagura ndaritura ndubika ndashwanyaguza umwishoza turi gushwanyaguza nde umugore atumva bawitonze ndahambiriza ndakenyuruza umwishoza ati mwatwana imbere twana tuti ma tugende nyina ati no mufite ingingo ibarengera twana tuti kuri banki sigariyo nyina ati nta banki ruti Imana papa wanyu yakoreye ndikumva mfashijwe we Imana dukorera uyu mwanya ufata ukaza mu rusengero aya maturo utanga niba turukora ntabwo birangiriye aho Imana irandika mukora ati yemwe ba mufite ingingo ibarengera umwishoza ati subwe ingingo mu nzu se hari amafaranga arimo umugore ati nta mafaranga arimo ariko papa waba abana yakoreye Imana mwishuza ati none ko Imana iri mwijuru umugore ati genza gake mwisira cyafite abakozi ntabwo uzigera ubonera Imana mu bumana bwayo yamanutse ngo ije wawe mu rugo ifite abakozi nyuriramo ubunyira pasika ndakanwa cy'Imana ni nayo mpamva birikwa bavuga abantu b'Imana nabi bazabonishana Imana ikorera mu bantu yaremye Imana izaza hano nibishura ngo ibabwirize ifite abakozi muraho muri hano umuntu wese w'Imana ujye umwubaha Imana ikorera mu bantu niyo mpamvu ijambo rivuga ngo Yesu azabwira abari iburyo ababwire ngo nari ndwaye muransura Yesu si yari yaje kubarira Kanombe wa wundi uryamye Kanombe ni ishusho ya Yesu wa wundi uryamye sehashika ni ishusho ya Yesu nari ndi mu nzu y'imbohe mugira mute ubu si Yesu yaje mageragere kuhagira ute ari we wemeye kwishira hindushi zose muraho kumuraka yenda bagira nte noneho rero umugore wa Obadi yabwira umwishuza ngo genza gake ku isi Imana ifite abakozi umugore ati hubwo buntegereje gato ubwo rero abarokore mwamona afite abaravuga ngo bazi Imana yabo uzi igitenge yambaye kiravuga ngo haracyari byiringira nubwo igiti cyatemwe thank you.
ishatemwa. Nubwo bakihanagurizaho abavuye guhinga bakakiruhukiraho abana bakagiteraho baro uwagiteye ngo arongera agategeka ibihe imvura ikagwa iyo cumvishe haleluya ngo noneho iyo cumvishe imvura kigira amababi haleluya ngo rero uwo muri kumwe mu kiganza umumbwire ngo upfa kuba utararanduwe gusa kibazo ni ukurandurwa naho kuba waratemwe amagambo yose bakuvuga imvura nigwa haleluya kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite Imana we tuzi ko umugabo wanjye yapfuye Elisa ati mbizi cyane mugore atumva rero burya ari mu ideni none umwishuza araje arashaka gutwara abana banjye ngo abagire imbata Elisa ngo ngwiki abagire iki mugore ati ni imbata Elisa ati abana b'umugabo wakoreye Imana ntibazabyara abana bo kubona amakuru. Amen. Korera Imana neza ni inyungu zawe n'abazagukomo birinda baguhatanga ukagira Imana we ngo ukabyara we ngo urumva ni wowe bifitiye inyungu uri guhinga mu kwawe ni wowe uzasarura Elisa aramubwira ati niko mada none ufite iki mu rugo umugore ati nukuri kw'Imana cokora ufite utuvuta Elisa tutwo ntaco dutwaye turafata imirimo umugabo yakoze tugereke ku mavuta imirimo iremeye kuruta amavuta umugore ati kari tuke Elisa ati genda utire ibintu mu baturanyi bawe uramenye ntutire biki nurangize usuke mwayo mavuta niryo gose yamubwiye muje musoma bibiliya umugore yahise agenda ari kuhima ati rimuri twebwe ikibi tubwira n'imirimo yose igenda ikora yarahogoje utumbira Yesu usaba kawe ngo agere mu rugo aragiyaje kubaturanyi ati munize ya ndobo hajya namwe muravuga ngo ni ndobo cyangwa ni imbegeti kamvuga ibinyaruhengeri nta kibazo munize ya mbegeti imbegeti baba barayimuhaye mudamu nyirurugo ati avuze iki abandi batavuze indobo mudamu ati nubundi se ko ntabyo gushira amafite mu murebere rwa rugunguru runini urumurebere kuko ntabyo kujya afite arashiramo bakaba bamuhaye urugunguru mumbwire ngo ikibazo ufite gituranye n'igisubizo ushaka hanyuma akagenda kundi muturanye ati niko nshaka yasiniye nini
ndatumva rero ibyibisiniye mubikureho ahubwo mu mushakira ibijerekani ibijerekani murabizi nubundi ko nta bushera yabona bwa kuzura bya bijerekani n'ibitango binini ngo baramutiza baramurundira bazi ngo agiye gukorwa n'isoni reka nkubwire iyi mana ico nyikundira ntabwije kure yaho wasebeye uyu mugore ibikoresha arabizana uyu mugore ndamukunda yari umunyabwenge cyane abagore bagenzi banjye uyu mugore nitugera mu ijuru tuzamuha imikono uyu mugore ngo yinjirana mu nzu n'abana be nta muturanye arangije afata ya mavuta bati mana umugabo wa ibuka ko yasanze abahanuzi mu buvumo imana ngo ikibukiyo neza yaratwimanye uwo yesu murekeraho murananiwe imana ikibuka ineza ngo amavuta kuzura umugore akagenda agasuka mu kinatima ibuka ko umushahara we wakagombye kurihira aba bana yawuhaye abahanuzi ikindi kikaba kiruzuye umugore akagera ku kindi atibuka rya joro yikoreye isafuriya ari umugabo ikindi kikaba kiruzuye umugore akajya ku kindi atibuka ko yabakoreye atitaye aho bavuka ahubwo ashaka kukurwanira ishaka ibintu byose ngo biruzura mujye musoma bibiri ibintu byose ngo bimaze kuzura reba hano ngo bimaze kuzura uyu mugore yari umuhanga abwira abana tumva mwa bana nta kindi gisigaye abana bati ntacu mugore ati aha murabona ko aya mavuta abonetse twari dusebye korewe muri kumwe mu kiganza umumbwire ngo iyo hataba yesu nawe wari guseba burya ukuryama uzingura pfa waje kubona ukabona urakangutse nta zindi imbaraga ni yesu haleluya haleluya nawe uba waraguye muri karitsiye y'iwanyu cyagiye urwatwaye ba bandi mwari muturanye nawe rwari kugutwara uyu mugore abwira abana ati ntimubonye ko mwarimu ugiye kuba imbata abana bati mama turabibonye umugore ati musigare mucunga aya mavuta nanjye nje kubaza umukozi w'imana uko mbigenza kuri uwo muri kumwe mu kiganza nkubwire ngo ntugasesagure neza y'imana iyo myambaro wambaye hari abayibuze ayo maguru ufite hari abatayafite bifuza kuyagira mu buzima hari byiza tubona murekeraho de uyu mugore abwira abana ati mwari mugiye kuba imbata mubiha agaciro nawe uretse neza y'imana nawe washobora gufunguza nababwa ngo mwansayidira korewe muri kumwe mu kiganza umumbwire ngo ni ukubera imana nawe byari kuba hanyuma uyu mugore aragenda asanga Elisa aramubwira ngo mukozi wima amavuta yaje ibintu byamaze kuzura sisa abana bayarinze Elisa aramubwira umva icyiza cyo kujya kugisha inama abaje gusenga haleluya imana igiye gukora igitangaza haleluya Elisa aramubwira ngo mada genda ugurishe wishure umwenda asigaye ngiye kuvuga kuri aka kajambo ngo asigaye noneho urankunda kurushaho burya imana yishura amadeni ikanasigaza ibiradutunga ntabwo yakwishurira amadeni gusa ngo ireke kugutunga genda ugurishe asigaye agutunge wowe n'abana bawe uyu mugore araza amavuta aragurisha abana batima ibi byavuye kuki nyina ati ni uko papa wanyu yakoreye imana abana bati imana utayiririmbira yaba atanyurwa aratangira bati uzi kurinda mana urazirikana g
Giraneza. Mana we. Kumuda koma mashi. Ebgendi mwabonye ineza imana. Muyiha mashi. Tugiye guseba. Yaraturengeye. Irahagarara. Bona chitakose. Orekera ho. Ikadusose. Ikadusose. Abana b'uyu mugore barokorwa n'ineza ise yagize akiriho. Ni byiza gukorera Imana mbere y'ibibazo. Ibibazo byaza bigasanga warakoreye Imana. Muri hano cyangwa mwataje. Ubundi Imana ifite abantu batatu hano ku isi. Umuntu wa mbere ni umukirisitu. Umukirisitu umwana mu rugo. Umwana ijambo ravuga ngo kuko batewe mu rugo rw'Imana bazashishira mu bikari. Umwana mu rugo arira muri saro akaja no mucumba. Murabyumvise? Umwana mu rugo arisanzura. Umwana mu rugo aba yanditswe mu gitabo cy'irangamimerere. Babwirwa kabiri Imana ifite. Imana ifite impunzi. Iki. Burya rero impunzi irya ku kiro. Bayipimira amagarama. Nta mpunzi yikoreramo. Nta mpunzi igira ite. Aba bantu ko barakaye. Imana igira impunzi. Wumva bavuze ngo bamubwira bati imbere hari ibyago. Ati mundangire harya epfo kimironko basenga kwa kangahe? Basenga sangahe? Akaza kubera ibyago. Imana ifite impunzi. Ariko nazo izigaburira ku kiro. Kunusu nta mpunzi irya kamwene gihugu. Aba baranyumvise cyangwa mwataje. Babwira undi muntu wa gatatu. Imana igira n'abavumba. Abavumba. Umuvumbyi mbabwira uwo ari we. Ni wa wundi wamaze kumenya imbaraga z'Imana, akamenya uburyo k'Imana itabara, akamenya ukuntu Imana igira neza, ariko yaheze mu rungabanga wayanze kubatizwa mu mazi menshi, ahora yitwa umushitsi umuvumba, umuvumbyi, ntabwo ashaka kuba umwana mu rugo. Umuvumbyi afite ahatarenga. Afite ahagarukira. Nta muvumbyi waje mu cumba gutese bamuhera hasi. Mundebera ko hari abana baraho mubahereza ibivuzo. Ari ku mwana mu ruganywa fanta. Kuzaniye ijambo rivuze ngo reka kuba umuvumbyi, reka kuba impunzi, ahubwo akorera Imana uri mwana wayo. Abakorera Imana ntibazaruhira ubusa. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Niba Dawidi yarageze ku ngoma kibukwa amugiriye neza, Imana niyo itazazirikana bayigiriye neza. Haguruka dusenge. Haguruka. Ndakubujije wiba umuvumbyi. Wiba umuvumbyi. Ndakubujije wiba impunzi. Ahubwo umwana mu rugo. Uyu mwana mu rugo w'umukirisitu yararirimbye ngo nge ndi umukristo nzahora ndiwe. Aravuga ngo icyo ni ikintu gihumuriza umutima wanjye. Aravuga ngo kinyibagiza ibyago byose. Kumva nduhuwe n'umwami Yesu. Impunzi ihora yikanga. Impunzi ntibayizera. Kwifurije kuba umwana w'Imana. Turi ku ijambo rivuze ngo abakorera Imana ntibazaruhira ubusa. Tugiye kubwira Imana ngo tumenye neza ko kugukorera ari inyungu zacu dushoboze.
wibiharira abantuzi ni wowe bifitiye inyungu zamura ikiganza ufasha gusenga muri riteraniro habaye harimo umuntu utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza habaye harimo umuntu utarabatizwa mu mazi menshi ukigaragara nk'umuvumbyi habaye harimo umuntu ukigaragara nk'impunzi usenga ruko makubaje uhunga ruko ari kubona ibyago byaje inyamara ba Daniyeli bo basenze mbere y'ibibazo Daniyeli yasenze atarajya mu rwobo Bibiliya ivuga ngo iki iravuga ngo Daniyeli yasenze karindwi ku munsi akingura amadirisha Yerusalemu areba Yerusalemu Basaduraka na Bameshake na Abedenego ntabwo basenze bari mu itanura basenze mbere y'itanura habaye harimo umuntu ukigaragara nk'impunzi wiyumvishe moko yari impunzi azamura ikiganza amufashe gusenga habaye habonetsemo umuntu wari ukigaragara nk'umuvumbyi uzi gukora kw'Imana ariko waheze mu rungabanga wanze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ngo abatizwe mu mazi menshi azamura ikiganza amufashe gusenga zamura ikiganza zamura ikiganza zamura ikiganza zamura ikiganza toy divine iyizire hano wino hano mwijuru impundu ziravuga iyo umunyabyaha umwe yihanye ntabwo Imana izatubaza umubare ahubwo izatubaza icyo twamaze turi mwisi mukomere Imana yacu amashi impunzi irya ku kiro burya niyo mpamvu ugera mu kazi abazimu b'iwanyu bakakagukuraho ni uko ukiri impunzi topeshka fepon mvise ko abakorera Imana nibo batazaruhira ubusa abatayikorera nibo bazaruhira ubusa naho abayikorera ntibazaruhira ubusa ndikumva mfashijwe mwijuru impundu ziravuze aba ni umunyago tuzirata imbere y'Imana mani iguhe umugisha mani iguhe kuhahira kurongera abandi baburiye kandi ntambwe uteye Imana ikurinde icagusubiza inyuma iguhuze n'amahirwe amazi kiyagucika mani iguhe umugisha mbonye hari ingo yicitse mbonye hari ibyo uzinutswe mbonye hari ibyo utandukanye nabyo mbonye hari umugisha wakira mbonye Imana yohereza marayika wo kukurinda wahuraga n'ibyo utiteze akira ubuhungiro mu nda yawe Imana ikuyemo ikibazo kandi imbaraga zarwanyaga umugisha uyu munsi zitaye agaciro wari ugiye kwicwa n'inda nabona gutwise kandi ngabona uwo muntu wayiguteye uramushatse uramubuze ngiye kubona mbona agahinda karagufashe utekereje gushangwa kwikwa biranga mbonira ko Imana irambwiye ngo ngo murokoye urupfu kora muri ibi biganza Imana ikurokoye urupfu kandi humura uhereye umunsi Imana ikwitaho ititaye ko wasubiye inyuma amahoro y'Imana be kuri wowe Imana inyeretse hari umudayimoni ugenda gutwara amahirwe ariko Imana imukubitiye kure kandi hari umurozi uturuka mu burasirazuba Imana ikurinze kwicwa n'amahembe aturutse mu burasirazuba Imana irakurwaniriye agahinda umaranye iminsi kari kagiye kuzatuma wiyahura bagasanga wapfuye ariko Imana irakagukijije udukura ku karubanda utuzana mu rugo uduha izina ryiza utwita abana bawe muri twe nta wadepoje nta n'uwabirazwe n'umuryango ni wowe wabikoze nyakubahwa aba bose bazamuye ibiganza barakubwiye ngo bamaze kumenya ko burya kugukorera ari bo bifitiye inyungu nanjye nyira pasika zamuye amaboko enye ko ari nge bifitiye inyungu enye ko nta mpamvu zo guhatwa hirya y'ubu buzima hari ubundi burya ineza yawe tigarukira none gusa tigira weekend tigira iminsi tigira amezi
ahubwo ineza yawe gira umumaro kuri twe n'abazadukomokaho. Niba Dawidi yaraririye Yonatani, ntabwo ari wowe wakwibagirwa imirimo dukora. Duhe imbaraga. Abana ba Obadiya wanze ko baba impfubyi, uha agaciro imirimo se yakoze. Dusanze ko imirimo myiza ari urukingo rw'urupfu. Ntabwo tuzakuvaho. Twese tuzamuye amaboko tugusaba imbaraga zo kukuguma. Imana iravuze ngo nubwo iminsi ari mibi, ariko yemwe abazamuye amaboko, Imana ibahaye imbaraga zituma mushobora guhangana n'iminsi. Yemwe abasenze amasengesho we, Imana ibahaye kurira ku meza yayo, kandi ibahaye gusigwa mu biganza by'Uwiteka. Imana niyibasize amavuta ibarutishije bagenzi banyu. Imana iravuze ngo iteruye ahari habaremereye, koze igitangaza. Nyuma y'iminsi itatu nibo mbona abantu baza gushima hano. Kwa gatanu ikindi mbonye amashimwe, mbonye abantu bakira amatelefone y'umugisha, mbonye abantu bahamagarwa n'abantu batari baherukana, mbonye hari ingendo zifunguwe, mbonye hari bizinesi zikoze neza. Uwiteka aravuze ngo kuko mwemeye gutindana nawe, aravuze ngo umuntu wese ukiri mu rusengero ntiyakira umugisha. Tugukomeye mu mashi, tukuvugirije mu Imana ikije indwara zari zarananiranye, kandi buri wese Imana imushimiye hari kumurya. Ntabwo tuzakuvonone n'iteka ryose. Amen. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.